Muraho neza ndabashimiye cyane ko mugenda mudahema kutubwira ko amasomo tubategurira bagirira akamaro amazina yanjye ni Lamsam amasomo yanyu aca kuri YouTube Excel PowerPoint Microsoft Word cyangwa se technology risingiye kuri mudasobwa na telefone muri rusange. Uyu munsi rero ndagira ngo turebere hamwe isomo rijyanye na Excel. Turarebamo functions cyangwa se formula twifashisha zingenzi wagombye kubuzi muri Excel mu gihe ukora analyse cyangwa se ukora data zawe muri Excel. Iya mbere turarebaho niyo twita sum. Iya kabiri turaza kureba average. The third one turaza kureba sum if. Kane turareba ibyo twita count. Function ya gatanu turaza kureba counter. Uraza kwibwira se cyangwa se wibaze ngo bitandukanira hehe, ariko step by step nuza kuba wareba ino video ugafata computer ukigana ibyo nagendaga nkora. Izi formule uko ari eshanu uraba ufite ubushobozi bwo kuba wazikoresha mu buzima bwawe bwa buri munsi. Duhere kuri iyi ya sum. Sum urumva ko no guteranya ibintu, data ukaziteranya. Tugira rero uburyo bugera kuri butatu bwo guteranya ibintu cyangwa se guteranya data. Step 1, you can use this way. Way 1, which is you can use this sum. Equal sign, sum bracket, then from position to another position. Bivuze iki? Njyewe mfite kuba ndi guteranya ibintu nkavuga ni kuva aha. Aha. Nkavuga nti nkeneye sum. Ni iko. So sum ni ukuvuga ngo mfite scrolling down or from right to the left. Formula yose rero muri Excel itangizwa na bihwanye. So ndashyiramo bihwanye, nandikemo ijambo sum, yego, nshyireho bracket, nindangiza mere hano, yego, scroll down ugende kugeza aha. Hano rero yo iravuga ngo ni uguhera kuri D ya kane. Okay, D ya kane kugeza kuri D ya kangahe ya 9. So nuko rero bifata ugahita ufunga bracket. Ngira ngo twe twayibonye mu isomo ryabanjije rya mbere. Ntabwo bigoye. So anyuze ugahita ukanda enter. Hahita hazaho rero sum. Urabona ko iyi ni sum y'ibi ngibi ubiteranyije. So Excel rero twavuze neza ko irangwa na letters mu buryo bwa column, ikarangwa na numbers mu buryo bwa row. So position ureba D ukareba position barizwamo muri row. So uburyo bwa kabyo guteranya bino bintu, that is way to nuko nukanda hano urabona formula hano yamaze guhinduka. Hano ufitemo bihwanye sum D ya kane, D ya gatanu, D6, D8, D9 na D7. So bishatse kuvuga iki rero? Wagenda uteranya ibintu biri ahantu hatandukanye. So aha rero naho nujya guteranya formula ya kabiri yo guteranya ni iko. Numara gushyiramo bihwanye, uraza urebe iyi ngiyi 12 iri muri D ya kangahe? 12 iri muri D ya kangahe? Ya kane. Ubwo ni D4. Ako it's a better to use a capital letter D4. Guteranya, guteranya no gukanda shift na equal sign hakazaho plus. D ya kangahe? D D5. D5 plus D6. D6
plus D7 plus D8 plus D9. Ikikubwira ko rero wabikoze neza nuko biba selected. Urabona ko bino byose byabaye selected mu mabara atandukanye. You see? So ugafunga bracket cyangwa se ugahita ukanda enter, answer ihitiza. Urabona ko answer zingana. So they are the same. So iyi ni inzira ya kabiri. Inzira gatatu yo guteranya bino bintu nduvuga ngo aba ni abantu cyangwa se urabita na mazina yabo, hanyuma iyi ni imyaka yabo, hanyuma urashaka kuyiteranya ngo urebe toto. Okay, as the sum. Inzira gatatu hano urabona hanga navuze ngo ni 12 plus 23 plus 34 ukageza ku mubare wa nyuma nabwo ugateranya naho biremewe. Urabona ko no formule nayo wayikoresha. Wabigenza ute? Washyiramo bihwanye 12 sujo plus 23 plus 34 plus 45 plus 56 plus 67 then click enter. Urabona ko the answers are the same. You are seeing that the answer are the same. So these are the three ways of finding summation of items or numbers in Excel. Okay. Inzira ya kabiri ni nziza cyane kubera ko iterateranya ibintu biri muri cells zitandukanye. Okay. Kirango twe twabonyeho ubushize. Ni nziza cyane yo kugenda igaragaza position. Hari igihe umubare waburaha urabona nk'uyu ngwe nawo tubushyizeho tuvuge tujye guteranya aha naha reka mashyire mu ibara ndateranya aha nteranya aha nteranye naha. Okay, so ngiye guteranya ibintu byose reka samu nyishyire hano ngiye guteranya ibintu byose biri mu ibara ry'umuhondo. So I'm going to add all items found in yellow color. So ndashyiramo equal sign nze nshyiremo iyi yego ite nkanda plus nshyiremo nkirike hano. Okay, nongereho plus. Okay, nze nkanda ha you see plus nkanda ha click there plus kandi hano ubibona byose byamaze kuba selected. Nimara kuba selected uhita ukanda enter. No kanda enter no kuvuga ngo miliyoni 2,225,000 n'amafaranga 157 niba ari amafaranga. So ukanze hano rero utureba hano formule yabyo ngiye formule urabona ko ni D5 D6 G6 G9 and G13. So ni gitiranyo cyabyo. So iyo ni formula ya addition. So reka turebe na formula ya average. Average ikorwa ite? Average hano dufite uburyo bubiri. We have two ways of calculation of average. Nureba hano average waishaka ufata equal sign average bracket D until another D. It means location of numbers to another location of numbers. Mujihariki yomibari kurikirana. Kuva kugera ni igihe imibare ikurikirana. Ida kurikirana ni formula ya kabiri. Tuwaza kuwa tukwa yireba. So, reka dusipoze ko dushaka gushaka average y'imibare. Iyi kuva kugera hanga. Turashaka kumenya average y'imyaka y'abano bana Kamana, Ngoga, Daddy, Mbappe, Nemuyi, and Tani. Okay? So, ahareo ni manchaka kushaka average. Ndaza ngande hano, nchiremo iko.
ecosine nandika ijambo average average open bracket itenchira hano kuva hano click here from here up there you see it means domo tubiri turimo hano tuvuga kugera so ugafunga bracket ugakanda enter hayita haza average nuvuga ngo mwayene cyangwa se cyo twita mini yiri ya myaka yabari yabana ni 39 n'ibice 5 so ngira ngo birumvikana so iyi ni inzira ya mbere inzira ya kabiri yo gushaka average nure bano formule hariho ecosine average hanyuma nkagenda nkiraho imibare uko ikurikirana cyangwa se wakwandika ecosine iyo mibare ukayivuga ukandika average average ugafungura bracket ugashyiraho 12 comma 23 comma 34 comma 45 comma 56 comma 67 hanyuma ugahita ufunga bracket ugahita ukanda enter so urabona ko naho baguha 39 n'ibice 5 as the same the answer we have seen above okay so iyo ni inzira ya kabiri yo gushaka average iya gatatu way 3 yo gushaka average okay urashyiramo ecosine wandike average ufunge afungure bracket nurangiza uje muri location 12 ari muri d ya kangahe d4 wandika ati d4 comma hazeho aya nayo ari muri ki ari muri d5 okay d5 comma D6 comma D7 comma D8 comma D9 ubwo ni igihe iyi formula ikora mu gihe iyo mibare idakurikirana igende barizwa mu masere atandukanye ubu nchatse na nakongeramo aya ngaya aya you see ubu nchatse na aya ngaya nayongeramo nkayakorera average okay urabona hanga bese duye igisubizo kubera ko tujye twongeramo ya indi ya nyuma urabona hano ushaka kuyongeramo wayongeramo ara hejuru niba ushaka kongeramo iyi nayo ukayikora muri average uraza hano hari average uze hejuru mu formula ngi hano ukandemo hariya ushyiremo comma wongereho ayanga yabarizwa muri G muri G3 yego abarizwa muri G3 urayibona ko yese yijyanaho nuyikandaho rete yijyanaho hahitazaho bracket uhita ukanda enter urabona ko rete bihinduka biraba 18,605 so ubwo ina average yiki ya D4 D5 D6 D7 D8 D9 na G G4 ne yingi okay so ubwo no buryo gushaka average mu gihe imibare itabarizwa mu masere cyangwa se ibarizwa mu masere atandukanye itabarizwa mu masere yegeranye ibarizwa mu masere atandukanye iyi formule ya gatatu yo gushaka average niyo yingenzi banzure rero ko amaze gukora subscribe kuri page yanjye ya YouTube nusanga utarakora subscribe nyine ukandeho kugira ngo tugumane amasomo yanjye ajya kugeraho 5/5 reka rero turebe formule ya gatatu twita sum if itandukanye na sum itandukanye na isanzwe sum if itandukanye na sum isanzwe dusanga dukoresha bikora bite reka tujye hano Sum if reka suppose ko kuri amatariki atandukanye y'ukwezi kwa gatandatu 12 13 14 kugeza kuri 18 z'ukwezi kwa gatandatu
hari ibintu twaguze tariki ya 12 twaguze ibitabo ibitabo bihagaze 130,000 tariki ya 13 tugura computer zihagaze 400,000 tariki ya 14 tugura amakaramu pens igiciro cyari 25,000 15 tugura printers ku 250,000 okay so 16 tugura ibitabo ku mafaranga 390,000 so and so on none ikibazo ni kimwe turifuza kumenya ngo agaciro ka buri bwoko ese niba tugiye gukora analyse at the end of a month what is the cost of pens only what is the cost of books only what is the cost of computers only what is the cost of printers only yego hano suppose ko ari business watangiye hari ibikoresho ugenda ufata ahantu hatandukanye none ukeneye kubishyura ku mpera z'ukwezi kandi ibitabo ubikura muri shop yo kwa runaka computers zikura natandukanye ama pens yakura natandukanye even nama printers na natandukanye ariko ukeneye ko nyuma y'ukwezi buri muntu uzajyumenya amafaranga uhita umwishyura cyangwa se amafaranga umugomba nta kibazo kibayeho so urabona kuri tariki waguze ibitabo kuri izi ngizo ugura urangura computer zagaza yangaya ubwo ntabwo urabishyura so none ukeneye kubishyura at the end of a given month so ukeneye kumenya formula twita sum if it's a conditional sum if you know it's a conditional so guteranya niba item yahindutse so ubikora ute rero urabona hanga amategeko atandukanye n'ibikoresho watumije n'agaciro igiciro gihagaze cyangwa se igikoresho gihagaze ku munsi runaka iyi ni iminsi itandukanye none wowe ukeneye at the end of a month kubiteranya amafaranga ukajya umenya buri gaci niba ari printers zihagaze angahe kuri at the end of a month niba ari books zihagaze amafaranga angahe at the end of a month ku buryo buri muntu uzagenda umwishyura mutaruhanyije kandi nta wibye undi mu buryo bworoshye nayo bigakorohera so ntago ari ngombwa rero ko ugenda ukorera samu ya buri kantu ku ruhande samu ya printers ku ruhande samu ya books ku ruhande samu ya pen ku ruhande no computer excel ihita ibikemura mu buryo bworoshye ukenera conditional what we call sum if so bigenda bite rero hano twahanditse sum if hano twashyira item type no kuvuga no ubwoko nk'ubwo ngo nureba hano computer zose zizaba zihagaze ariya mafaranga yego so tubikureho ubundi tugenda step by step okay step by step okay aha nabyo tubikureho even computers tuyisibe ubundi tube dufite iyi nayo tuyikure muri kara dutangire step by step okay even this one we remove kara so tusigane table like this so aha rero nkeneye kumenya agaciro ka computers hano hose niba naraziguze zifite naze iminsi 30 ese ziba zihagaze angahe uwo muntu naranguyeho computer njyewe mugomba ngahe tuvuge ko mbifatira ku idene so aha rero ndahashyira iko sign bihwanye okay nindangiza ndashyiraho sum if you see mfungure bracket nindangiza selecting items is items ndaselectinga kugera hangaha okay kiriho comma you see nindangiza nze ndebe icyo twita reference item ndaza hano reference item urayibona ni muri i13 ni iyi ngiyi
13 bivuze ngo naho ndeje nandika igikoresho hanyuma samu yabyo byose byose bikikora. So ubwo ni i13 leta nkiraho kama nze selectinge noneho amafaranga. So ndahera hano selectinge ngeze hano, you see yabona ko bisobanutse. Nindangiza ndafunga bracket, okay. Nimara gufunga bracket ndahita nkanda enter, then click enter. Urabona ko harimo 0. So harimo 0 kubera ko nta item reference ndashyiramo. Ubwo hanga niho navuze ko hariho reference ya item, ndaza nkandi hano nandikaho book. Bivuze ngo ibitabo byose nandikaho book, ibitabo byose byo guhera hano muri uko kwezi naba naguze kwa runaka, amafaranga yose mugomba arahita yiteranyaho. So ndandika hano book gusa, books, okay. Indangiza nkande enter, amafaranga ubwayo yijyanaho. Bivuze ngo ibitabo byose birimo hano guhera hano kugeza hano ubwo bizaba bihagaze ibihumbi 520. So ufite kujya mu ndakubeshya rero, reka kamwe ari ku rugero ngiye guteranya books zonyine ndebe ko mbona yangaya koko nakoresha no formula ya Sam if. Ndashyiraho bihwanye, sibyo? Nandikaho Sam kwa kuri twabyize kare, nze ndebe books ku itariki 12 na yangaya guteranyaho turiye ko bihura. Books ku itariki 16/6 na yangaya ndakeka nta bindi birimo. So reka dufunge bracket dukande enter turebe ko amafaranga turabona arabangana nk'aya ngaya enter. Urabona ko naho tubonye 2520 nk'ibyo twe twabonye hano hejuru, bivuze ngo formula yacu ya Sam if ibikora neza cyane, sibyo? Aha reka rero turebe hano uhinduye aya ni amafaranga ya books, yego ushatse wayafata gutya, yego ukayakopia ukaza ukayimurira hano, yego niba ushaka kwita ubishyura, yego uribaza ngo kibaye 0 rero. Bibaye 0 kubera ko ubu no kuvanga ngo hano hagombye ko harimo formula none habaye 0 kandi na kopie, bivuze ngo urahita ubyandika hariya 5520. Urabona ko ubibike hariya. Noneho hano ngiye guhindura item type kirimo wenda computers, amafaranga nayo yayo arahita yiteranya computers ngiye gusahita nkanda enter. Urabona ko bihita byizana hano azaba ari ibihumbi ari miliyoni 1,300,000. So computer niho gaciro kazo muri ibi bintu byose dufite hano, yego. So aha rero naho nashaka nkaza nkabihindura nabyo nkaza niba aribyo ngomba umuntu nkabikopia nkabishyira aha, yego hanyuma hano naho nkahandika 1,300,000 ndabibona 50. So narangiza aha ninongera nkahindura nkandikamo pens, ama pen yose yo muri ukwezi arahita yiteranya kanandikemo pen ite nkanda enter click enter. Urabona ko umubare uhita uhinduka bireta biba 1,059 byonyine nibyo bigombwa ku mapens cyangwa se ku makaramu, sibyo? So ngiyo formula yo twita rero icyo twita Sam if nuko ikora, okay. Aza nayo nkayimura hano, okay. Hanyuma hano nkahita mvuga ko 59. Ndabibona. So narangiza rero nkaye niba ari amafaranga kwishyura abantu nkahita nyabishyura ako kanya Excel yanjye yabimfashije. So reka dukomeze turebe na no formula yindi ikurikiyeho twita count. Count ufite kwandika ibintu byinshi muri Excel cyangwa se mu ma rows hanyuma ukibaza ngo ese formula ya count yo irakora iki muri iyo sheet yanjye.
So I use a count. Count means the number of nani empty cells for numbers. Hano bila kaze. Number of nani empty cells for numbers. Omubare wa Marcel's. Okay. Atari hubusa kanda jizgwe ni mibare. Bivuzichi. Dekanga dushireho equal sign. Dekanchire hano. Aro dushira count. Dashireho equal sign. Njenge kwibaza ngo ese kuva hano kugera. Kuva hano kugera. Hejuru ha kugera. Kuva kugera wenda. Yego. Na marou angahe atari mu busa cyangwa se na marou angahe ari mu mibare nibwo byumvikana. Nimvuga imibare hari uyu, uyu, n'uyu, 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 n'uyu. Noyo. Nuvuga ngo na marou angahe ari occupied by numbers. Ushatse wanayibarira hangaha rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, karindwi, umunani. Bivuze ngo nikoresha formule ndabona umunani. Nuvuga ngo na marou yanjye yose amarou agize ari imibare ari occupied by numbers na marou umunani. So ariko formule irabinkorera urumva ari ibintu igihumbi ntago najya kwibarisha intoki ahubwo ndakoresha computer. Okay, ndabigenza ne twagiye ndashyiraho iko itanandikaho counter count you see count kireho bracket ninda yan selecting kuva hano yego kuri g2 ngende ngeze aha kuri g15 hite mfunga bracket hite nkanda enter urabona ko bamaye umunani urabibona formule imaye umunani bivuze ngo uhereye hano hejuru kuri G2 kugera kuri G15 amarou agizwe n'imibare cyo twita nani empty cells for numbers na amarou umunani ndabukano kano karumvikanye amarou atari mu busa ariko ari occupied by numbers na amarou umunani. Okay, so hano mfite kwashya rero count count nashyiraho kwa 8 aha nashyiraho counter counter nkibaza ngo nangahe counter rero ni formule ya gatanu counter iravuga iki number of row nani empty even letters include noneho no mubare wa marowo atari mu busa ariko n'inyandiko z'amaletas nazo zirimo simply navuga ngo nani empty row only that nani empty row wanazibara wavuga ati ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 yego 10 nica ngeza hanga atari mu busa nica ngeza so ni 10 ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 so by using computer data nandikaho iko so mvuge ngo counter fungure bracket niyo selecting kuva hano ngende ngeza funge bracket nkande enter urabona ko bamaye 10 so it's a 10 so no kuvuga ngo row zitari mu busa ni 10 row ziri mu busa 1 2 3 4 okay so tuzatwiho nabyo ho dukoresha ni formula noneho kubara kubara marou ari mu busa nkubu wayabara ukavuga ngo ni 1 2 3 4 ariko hari formule dukoresha tuyabara so ndashaka ko tuzabitegura rero muri video tuzategura y'ubutaha. Okay,
So wewe gusa channel yanjye ibigira abantu batandukanye muyikoreye subscribe hamujye mushyiraho comment hanyuma comment mutubwire amasomo tuzabateguriraho mutubwire imbogamizi mwagize cyangwa se ibyo nabakongera nkabafasha niba binashoboka umpamagare kuri telefone mugiye uri muri practice noneho ngiye ndi able yo kuba nagufasha excel ukayumva cyangwa se amasomo nagiye ntegura ukabasha kugenda yageraho makuru ahagije. So rero formula yo kubara rows na input rows, so ndashaka ko runo tuzayiga muri video y'ubutaha. So ahubwo ni nabateguriye akandi kantu kuri sheet ya kabiri hano hirya cyo twita expenses function formulas. Tuvuge aha turaza kurebamo subtraction na multiplication tureme na addition. Bivuze iki? Tuvuge uyu muntu ni umuntu bita X person, ni umuntu X ku kwezi, kuva mu kwezi kwa 11, okay, kuva mu kwezi kwa 11 kugera up to mu kwezi kwa 6, ubwo na amezi angahe? Na amezi 8, okay. Yakoreraga umushahara ¥140 buri kwezi, yego. Hanyuma yubaze kuri konte ye mu kwezi kwa 6 yagombye kuba yujuje ¥1,120,000. Niyo mafaranga yabaye kuri konte ye aramutse atarakoze any withdraw, atarigeze abikuza. Tuvuga ko afite ahandi hantu kuri utundi dufaranga tutumubeshaho niki, yagombye kuba afite aya mafaranga mbumbe as net salary ukubyara amezi nyine 8 ku mafaranga ¥140,000 bya buri kwezi. So none hari icyo twita expenses, yagiye nyine agira ibyo agura muri ayo mezi 8, okay. Reka dusipoze ko muri uwo kwezi kwe yaguze mu mezi 8 yagiye yaguze imboga, okay, za buri kwezi 66,600 amafaranga 800 mu gihe cy'amezi 8. So urabona aha ngaha nufata aya ngaya ni it's H4, okay, it is H4, yebe it is H4 times 8 H4 na aya ngaya H, okay, H4 times 8. So reka tubikore step by step. Uribaza ngo aya ngaya yabonetse ate? Kugira ngo mbigishe multiplication sign yo muri Excel, okay, urashyiramo bihwanye nurangiza uvuge ngo naya mafaranga gukuba yangaya. So urareba no mafaranga akoresha buri kwezi ni abarizwa muri H ya kangahe? Ya 4. Ugurandikamo H4 gukuba. Gukuba urareba kuri star cyangwa se akanyenyeri, urareba kuri computer ukoresha ese akanyenyeri kari kuri he key, ngewe kari kuri key y'8. So ni shift 8 ndabankukizeho gukuba. Gukuba kangahe? 8. So gukuba 8, you see, turangije twandikaho iko cyangwa se iko nuguhita ukanda enter amafaranga ahita yizanamo yose azabakoresheje mu gihe cy'amezi 8. Aha naho naya ngaya yaguze umuceri mu kwezi, yaguraga umuceri 22, noneho mu gihe cy'amezi 4, ubwo twavuze ko ashobora kuba agura umuceri mu mezi 2. So ubwo azawugura mu mezi 4, niba ari 2 abirabira umufuka, abirabira umufuka, ubwo na mezi 4 azabakoresheje nawe iko H5, okay, H5 multiply by 4 enter nariya. Aha naho ni ibihumbi agura kawunga ibihumbi 8 akayakuba na mezi 4 kuko azajya agura umufuka umwe mu mezi 2. So ubwo nabwo azahana ni 32, ego. So aha rero it's a total, this is total, na yangaya
na anga uteruka ugashyira ha aya nayo naya. So hanyuma dukeneye expenses, total expenses. Okay, total expense. Okay, total expense kigiye kureba yose nangahe. It is equal sign kirango twabonye ko iyo bikurikirana. So urascrollinga down kwandikaho sum, fungura bracket hanyuma ugahera hano ukageza ugahita ufunga ugakanda enter. Azaba akoresheje 1,734 n'amafaranga 400. So ubwo niyo expenses muri ya mezi 8. Yego, ariko twibuke ko harimo na ticket, harimo na ticket y'ibihumbi 2,500. So mu gihe cy'amezi 4, so azaba ari 10,000. Okay, aha nitumuhindura tukamugira amezi 8, tuvuga akoresha 2,500 ku kwezi muri deparasoma cyangwa se mu matiketi. Yego, azafite angahe? Urabi hano ntago bihindutse kubera iki? Nuko nta formula irimo. Mbere hari 4 mashyize 8 ntibyahinduka. Bivuze iki? Formula yacu ntabwo ari sawa, ibigomba guhinduka. Bivuze ngo hano it is equal sign. Yego, ugafata h, h ya 8, h 8, h 8. Yego, hanyuma tayimuzi, tayimuzi 8 enter. Suriwe hano no hano uhinduye ukagira 3, isano birahinduka. Kuki bidahinduka rero? Mpamvu bidahinduka nuko iyingiyi nta formula ifite. Iyi formula yabonye kuba iyi AI yagombye kuba nayo ifite formula kugira ngo icyo ukozeho modification nicyo gihe yihinduka. So ubwo hari wakombye kugira ute iko sign h y'umunani tayumuzi a ya kangahe? A y'umunani, a 8. Hanyuma ni ingi na ikaba selected ugahita ukanda enter. Urabibona? Okay, iyi rero ihindura nako ari 7 n'igira 8 kuko ari ya mezi 8 turi kubarira, ugashyiraho 8 hano bita hano bita bihinduka direct. Gatushyiremo 8 urebe urana ko bita byihindura. So aha rero naho urabona nuramo kuhinduye hano hano ntabwo ari buhinduke. Hano wagira 7 hano ntabwo ari buhinduke kubera iki? Iyi koramu yose nta formula ifite. Iyi ifite formula nibyo? Yego, ni nayo ifite formula ngiye hano hejuru, ariko iyo modification yo gukora ntabwo yajya bihinduka. Ugura ko iki rero? Aha niba hashyize 8, aha ugomba gukora mu buryo bwa formula kuvuga ngo ni h h4 times hanyuma i ya kangahe? Iyi ni i ya 4, i4. Urabona ko bibaye selected ugahita ukanda enter. Ubwo ni ngwe modification yose wakora hano washyize 7 bihita bihinduka. You see, no washyira 8 bihita bihinduka. You see. So ngiye icyo twita formula Excel. Okay, iyi nayo urabihindura uvuge ngo ni equal sign h5 tayimuzi tayimuzi i5 urana kubya bese gute dukande enter. Okay, aha, so ngira ngo mubonye ko formula zikora mu buryo bwa bwo gutunganya expenses zawe wifashishije computer, ukajya ubona nkoresha ngahe ku kwezi, ese kuri ku kwezi naba mfite amafaranga ngahe kuri konte, ese ko nayo mfite yagiye hanyuma ukirebaho nyine ku buryo kwora icyo twita modification, ukareba mu buryo bwa saving uko wajya usavinga bishingiye uko wa planinze ukwezi kwawe. Aha, urabona rero ubaze ama expenses wabona ko yakoresha 7,734
n'amafaranga 400 remaining urayibona ute nuko urafata yanga yakoze expenses ukayakura mu mafaranga yose yagombye kuba afite kuri konti so remaining yandikaho iko ubwo tujye gukoresha subtraction cyangwa se minus so urafata iyi urayibona ni E5 okay minus gukuramo bisanzwe ukure maya as expenses urakuramo key 11 uhita ukanda enter urahita ubona ko yasigara ibihumbi 335 n'amafaranga 600 niyo asigaye nushiraho formula yawe ngiye hano iko E5 minus K11 aya niyo mafaranga yagombye kuba asigaye kuri konte y'uyu muntu ukuyemo ama expenses yerekana hano yagiye akoresha yaguze imboga yaguze umuceri yaguze kawunga yaguze hari nitiki yabaze ubwo nta rukweto yaguze nta banza nta mavuta yaguze so is like that so nayo yongiyemo expenses zahita zihinduka so ariko kuri konte ye kuri konte ye hagombye kuba hasigaye hangaye yego ariko ubwo none we kuri konte ye ubu tuvugana okay now kaze murebe aragaragaza ko afite 42 now amount aragaragaza ko asigaye amafaranga 82 ngaya so hari amafaranga atazaho yagiye yakoresheje muri amezi 8 ariko ntazi ngo yagiye ntazi niba yaratwerereye ntazi niba yagize ate urumva ariko akeneye kumenya expenses yatakaje atazaho yagiye cyo twise ngo but on account nowhere okay twice nowhere okay nowhere hano tuyashyire hano amount tuyashyire hano but account so na reka tuyisibe so niyo iyi ngiyi kuri konte ye afiteho amafaranga 82 aha tuyashyire mu ibara border kara bordering tuwashire muri ribara nowhere na amafaranga atazi ngo yagiye so ubwo turabona dute turafata aya mafaranga avuga ko yagombye kuba asigaranye kuri account dukure mu mafaranga afite uyu munsi kuri account turabona ingano y'amafaranga yakoreshejwe ariko atari muri plan atazi ngo yagiye hehe so iko sign na yangaya gukuramo aya 82 n'amafaranga mwe na ibiri yuzuye hanyuma ukande enter baguhaye ko no value why so there is an error so katurebe ikosa hano ribereye okay so uribaza ngo ikosa ribereye he hano hariho urwego value this means formula error cyangwa se kugita matematiko era ariko bishatse kuvuga ko muri formule byapfuye kandi nureba hano hejuru formule yo niyo nibyo rwose ni ki 13 minus M15 byo nibyo ariko hano baratubwira ngo harimo ikosa rivuye he rero bishatse kuvuga ngo hangaha ni ikosa rivuye hano hariho amafaranga iriya rwa niyo yishe biriya bintu ubundi ntago imibare ntayigomba kujyana n'inyuguti niba ari imibare ni imibare inyuguti zikaza kuri sere yabyo nitubisiba none tugatangira biraza kuba byakunda okay dutangire turebe urabona ko byemeye amafaranga no yese yizanamo ngaya nukuraho rwa amafaranga arizana bivuze ngo hari amafaranga 133 n'amafaranga 600 atazi uburyo yagiye so ahangaha rero muri comment byaba byiza ko niba wara plan inzu kwezi kwawe uburyo amafaranga azagenda uza yukora uzi nayo koresha umatike nayo urya buri kwezi so wagakoze expenses bishingiye uko planinze
uko kwezi cyangwa se uwo mwaka nibwo utagwa muri manga. Ubu ngubu umuntu agwa muri manga y'ibihumbi 333 amafaranga 600. So ndabashimiye cyane rero ndeka turekira hangaha izindi formule Excel mu buryo bwa gutsira none nzagenda nkomeza kubitegurira mu masomo azagenda akurikiraho. So ndabakunda cyane ongera urebe ko ijambo subscribe okay wamaze kurikandaho ryahindutse umukara nusanga ari gisa umutuku ukandeho kugira ngo nyine tugumane amasomo yanjye akugereho. Ciao ciao ndabakunda. Bye bye, na utaha.